De esta ocasião que me é eu remercie vivement o secretário-geral das Nações Unidas, assim como todos os que, de près ou de loin, ont contribué à aider a République Rwandaise à parvenir à sua independência e ter sua place no milieu das Nações adultas e livres. da Vous êtes Tutsi Si, si, je le suis. Qu'est-ce que vous allez devenir maintenant Moi de Peut-être un prisonnier ou un mort comme ça. Mais il va perdre de mourir hum, Tout le monde meurt. Faut-il penser, selon vous, des Ignenzi de terroristes Tutsi C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers.

nanone yamenyekanye ku buryo yahemukiwe n'umusangirangendo we habyarimana ubwo yamuherekega ku butegetsi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu uyu mugabo rero tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ngo turebe bimwe byamuranze byihariye mu buzima bwe iyi ni insinzi TV wabategura iki kiganiro mugiye gukurikirana n'ibizimana christian naho ngiye wagitunganyije ngo abongere no kukibagezaho nitwike safari mbahaye ikaze ariko sha shahuzahore uvumve ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica impuhwa kabibanda gregoire yavutse tariki ya mbere gicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na makumyabiri na kane havukira itara ahitwa mu marangara uba uri mu karere ka muhanga ababyeyi be ni roni dasi rwamanywa na karori na nyirambeba uyu gregoire kabibanda yize amashuri abanza ndetse akomeza n'ayisumbuye aho yize mu ishuri rya seminari ntoya y'i kabgayi ya serewo ayirangizamo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo ine na gatatu ubwo yari afite imyaka cumi n'icyenda y'amavuko nyuma yo kurangiza iseminarintu ntoya yakomereje mu iseminarintu nkuru yo mu nyakibandana yayo iva mu mwaka w'igihumbi maganacyenda na mirongo ine n'umunani iyi seminali nkuru yo mu nyakibanda ari ku rwego nkurwa za kaminuza mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo ine n'icyenda abona akazi ko kwigisha mu ishuri ryitwa insititireho karase ryari kigali hashize imyaka iri mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo itanu na gatatu agiye gukora i kabgayi aho yakoraga mu bunyamabanga bw'amashuri ahi kabgayi ariko akaba yaranakuriye ubwanditsi bw'ikinyamakuru cyitwaga mu maka 55u andahajumuseye usyasyauuaj aiz yyuu anitaiuseye eaka 5yheaai umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru cya kinyamateka maze rero muri iki gihe yaramaze kugirwa umuyobozi w'ikinyamakuru cya kinyamateka nibwo bwo yatangiye gukwirakwiza ibitekerezo by'urwango n'amacakubir yari yifitemo ndetse n'ibindi bikorwa yarafatanyije n'izindi ncabwenge z'abahutu barimo umusangirangendo w'ibihe byose joseph habyarimana agitera aba bombi n'ubundi kuri benshi nibo babyeyi b’ingenga bitekerezo ya jenoside mu rwanda nyuma yo kuyobora ikinyamakuru cya kinyamateka ku bufasha bwa musenyeri perode uyu kayibanda garigali yahawe amahirwe yo kujya mu mahugurwa y'umwaka umwe mu bubirigi aho yaragiye kwihugura mu bijyanye n'itangazamakuru ariko mbere gato kayibanda garigali ari kumwe n'abandi bahuta ubi umunani bishyize hamwe bandika inyandiko bise note si laspe sosiyale di porobeme lasire ndije n'u rwanda iyi niyo yaje kumenyekanishwa n'ibinyamakuru byiganjemo ibyo mu bubirigi iramamazwa bitangaje maze imenyekana ku izina rya manifeste y'abahutu iyi nyandiko yoherejwe visi guverineri generale wari ushinzwe korona iza kongo na rwanda urundi mu gihe abafatanyije na Kayibanda gusinya kuri iyi nyandiko ari niyo nzi ba maksimiliye craverin ndahayo isidorenze yimana cariyope murindahabi godefurwa sentama sirivestire munyambonera josephusibumana joseph habyarimana Gitera ukongeraho na kayibanda gregoire uyu mugabo nyuma y'ahangaha nibwo yagiye mu biryo amarayo umwaka umwe mu byitwa ko yari yagiye mu bijyanye n'amahugurwa y'itangazamakuru nk'uko nabikubwiye ariko hari abanditse n'abanyamateka bagaragaje ko ahubwiye ari ikarita ya musenyeri Perode yo kujya kwigisha kayibanda kuyobora kuko ubusanzwe ibyo bitari impano ye agaruka mu rwanda yaje afite ibitekerezo bishyashya kandi byihariye byo gushinga ishyaka kugira ngo wumve neza iyi ngingo reka dusubire inyuma gato umwanditsi umunyamateka akaba nimpuguke ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi ni dr bizimana jean damasen mu gitabo yi selitinerel di jenocide comi contreletutsi yashyize hanze mu mwaka w 214 yagaragaje ko mu gihe kayibanda geregwari yayoboraga igitangazamakuru cya kinyamateka ari bwo yayoboraga umuryango wa, wa regiyon mariya ngo ndetse mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'956 uyu kayibanda yanashinze ishyirahamwe ryita muvoma sociale muhutu emesemu arangije arihumusangirangendo we maksimiliyoni yunzi mpamvu ariyobore rero Kayibanda ayibanda mu bubiri yagarutse mu rwanda afite ibitekerezo byo gushinga ishyaka nibwo tariki ya makumyabiri na gatandatu z'ukwezi kwa nzeri mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itanu n'icyenda yese afata aryashyira hamwe ryamuvoma sosiyare muhutu arihindura ishyaka rya politiki yiseparumehutu nyine nk'uko byumvikana mu izina ryaryo ryari rishingiye kuri filozofia gihutu no kurengera inyungu z'abahutu gusa kuko nta mututsi wari wemerewe kurijyamo gusa bigeze tariki ya munani z'ukwezi kwa gicurasi umwaka w'igihumbi na mirongo itandatu ku nama y'iryo shyaka yabereye igitarama nibwo yagiriwe inama n'inshuti ze z'ababirigi iri shyaka noneho yari yari yise muvoma demokaratike repubulike palomehutu mu magambo ahinnye ryari mdr palomehutu ubwo nyine yari yongeyeho ko haranira ibyo byose bya repubulika ndetse na demokarasi ariko mu nyungu z'abahutu gusa na iby’ingenga bitekerezo kwita ku bahutu gusa niho abatutsi bakagirwa ibicibwa yigishijwe n'akayibanda na gitera kuva kera ntiyatinze kwigaragaza kuko mu kwezi kwa kumwe mu mwaka itanu n'icyenda abarwanashyaka b'ishyaka rya palmehutu bagabye igitero ku baturage b'abasivili b'abatutsi bituma benshi bahungira mu bihugu bituranye n'u rwanda ibi mbere byari bibaye mu mateka y'u rwanda ubwo hari atarashire iminsi 5 parmehut ishinzwe ariko ibitekerezo by'urwango bya kayibanda byatangiye kwigaragaza ako kanya ariko ahangaha kuko yari ashyigikiwe bari bayobowe na rezida speciali militere w'umubirigi ni koroneli giro giesite mu kwezi kwa gatandatu umwaka mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu umwami kigero wa gatanu ndahindurwa yirukankwe mu rwanda n'ababirigi maze koroneli giro giesite atangira inzira zo kugeza palomihutu ku butegetsi maze mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu hashyirwaho guverinoma yari iyobowe na gregoire kayibanda nka minisitiri w'intebe ni guverinoma yari irimo abazungu n'abanyarwanda ariko byaje kugaragara ko nta gikorwa cy'abaturage cyabaye ngo umwami yirukanwe ni bwo rero n'umunani mutarama mu mwaka na rimwe mu byiswe kudeta y'igitarama bakonseri n'ababorgumesitiri bari muri mdl parumehutu bateranye bemeza ko ubwami n'umwami ndetse n'akarenga bivuyeho bisimbujwe repubulika perezida ndetse n'ibendera ndetse uwo munsi hana indi guverinoma aho mbonye umutwa yabaye perezida kayibanda minisitiri w'intebe ariko nanone baje kubona ko iyi kudeta y'igitarama itari yakozwe ku ruhare rw'abaturage noneho bitonze tariki ya makumyabiri na gatanu nzeri mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na rimwe batoresha abaturage ibyiswe kamaramwaka iyi yari amatora yo kwemeza ibyari byemejwe igitarama n'ubundi paloma ihutira yatsinda noneho bya nyabyo bishyira iherezo ku butegetsi bwa cyami mu rwanda noneho tariki ya makumyabiri na gatandatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na rimwe perezida kayibanda arahirira kuba perezida w'u rwanda ndetse bikomeza gutyo kugeza u rwanda rubonye ubwigenge ndetse na nyuma y'ubwigenge yakomeje kuba perezida kugeza ahiritswe ku butegetsi mu ijoro rya tariki ya kane rishyira tariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatatu ariko mbere yo kuvuga ku buryo yahiritswe reka tuvuge ku mitegekere ye muri rusange ubundi kuva u rwanda rwabona ubwigenge nako kuva yashinga parumehutu mehudu birazwi ko kayibanda yagaragaje urwango rukomeye ku banyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ndetse amaze kuba perezida yanze ko abahunze bagaruka mu gihugu ndetse abari mu gihugu nabo babaho mu itotezwa ridashira. nibwo rero abatutsi bari barahungiye mu mahanga bisuganyije bamutangizaho ibitero bashaka gutaha ku ngufu mu bitero byiswe iby'inyenzi ariko ntibamutsimbura ahubwo birirwa itwazo kuriwe mu kurimbura abatutsi benshi ingero ni nyinshi nk'ibyakozwe kuri noheli y'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na mirongo itandatu na gatatu aharimbwa uwo abatutsi basaga ibihumbi makumyabiri ahitwa ikaduha n'umucyanika ni mu bwicanyo bwiswe noheli y'amaraso iyi ngingo irebana n'ubu bwicanyi twanayikozeho ikiganiro cyihariye hano ku nsinzi tivi wakongera ukakireba kuko ibinyamakuru mpuzamahanga byabwise jenoside perezida akayibandara anabwiye iyi ngenzi adaciye ku ruhande ko ntizigerageza gufata kigali bizaba imperuka ku batutsi bose bikaba impamvu yo gushira kwabo ku rundi ruhande uretse abatutsi yaranzwe no kugira politiki yirinda akarere cyane kuko ibyiza byose yabihaye abantu be ba hafi ndetse n'abavukaga igitarama maze ibindi bice by'umwihariko ibyo mu majyaruguru y'igihugu asa n'uwibagiwe ko ari mu rwanda rwose kayibanda yari afite urwango rukomeye n'amacakubiri muri we ashingiye ku ironda bwoko n'ironda karere kayibanda ategeka u rwanda yageze aho ngo atangira kwikubira imitungo y'igihugu maze abantu mu ishyaka rye rya emudiyeli batangiye kubimubuza by'umwihariko abadepite barimo na mbonye umutwe abirukana mu ishyaka avuga ko bataye umurongo ni uko nguko imvugo yo guta umurongo na yasigaye mu mateka y'u rwanda nk'imwe mu zaranze politiki y'u rwanda perezida kayibanda yabyemera ari nawe wari perezida w'ishyaka rya pari ndetse bashyiraho itsinda rijya kureba uburyo iryonyerezwa ryari riteye bakora raporo koko raporo baza gusanga muri pari harimo amacakubiri harimo n'insangano banareganaga amarozi nk'uwitwa muri Habina na rwasibo n'ibindi ariko ikibazo kinini bagaragaje ni icyo ngicyo cy'uko hari abantu bikubiye umutungo kubera uruswa no kurigisa nyine umutungo w'igihugu binagaragara yuko raporo ntarengaga akayibanda ko nawe ubwe akoresha ishyamba rya leta ibiti bivuye mu ishyamba rya leta bikajya mu gutwika amatafari yo mu ruganda rwe uruganda rwe rwitwaga indiruburi indiruburi ni industry rwandais dora blik ni ukuvuga ngo uruganda runyarwanda rwo kubumba gutwika amatafari mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatanu kayibanda niwe watangiye ibintu byo kugira u rwanda igihugu gishingiye ku ishyaka rimwe ubwo yakuraga ahandi mashyaka yose agasigaza emudiyeli palomehutu gusa ndetse anatangira gusuzugura abantu bavukaga mu majyaruguru y'igihugu muri za politiki zo zivangurura bitaga abakiga bakiyita umunyenduga ariko akibagirwa ko abo aribo bari bafite igisirikare mu maboko yabo ndetse asa n'aho rwose rero kibeguriye ati mufate gisirikare nanjye inzego za politiki inzego urebe iwacu aho rero niho kugwa kwe kwari gutangiriye perezida akayibanda mu buzima busanzwe yari yarashakanye na mukagatare velidiyana umugore w'umunyarwandakazi wo mu myaka ya za mirongo itandatu wabonaga asa n'aho atarasobanukiwe ko umugore wa perezida cyangwa se fesite reyidi abaho akenshi nk'uwo wasangaga ari igitarama yibereye mu mirima ye ariko nanone ku rundi ruhande byanakumvikana kuko mu myaka y'igihumbi cyenda mirongo itandatu u rwanda cyari igihugu gikennye rwose gifite umubare munini cyane w'abantu batanyuze mu ishuri mu buzima bw'icyo gihe na perezida niko yabagaho ku buryo no mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na gatatu kayibanda atigeze ajya mu nama y'abandi bakuru bihuga disabib muri etiyopiya byasaga naho ntacyo bimubwiye iby'imibereho isanzwe kayibanda n'umugore we mukagatare umwanditsi Andrew rwerisi yabigerutseho yifashishije ubuhamya bw'umwe mu bantu basuye umuryango Kayibanda muri iyo myaka ya za mirongo itandatu aho yasobanuye ko mu rugo kwa kayibanda umugore we yabaga yiyambara imyenda n'inkweto zisanzwe yibereye mu mirimo yo mu rugo ku buryo wabonaga ibya politiki n'imbaraga za kiyobozi atabyitayeho cyangwa se atanafite byinshi yabaga akurikiranye kuri byo yewe atanazi ngo biravaho bikajya he yari umubyeyi w'umunyarwandakazi wibereye mu rugo aho ngaho uretse ko perezida kayibanda yari afite urugo ikigaraho yashoboraga kwakirira abantu bakomeye aha hakaba harahoze urugo rwa perezida w'ububirigi ariko ubundi rwose urugo rwe rukuru rwari gitarama ndetse kenshi buri cyumweru wasangaga iikupure ya perezida yagiye gusengera ikabwayi hafi buri cyumweru ahari mu senyeri perode kayibanda yafataga nka se muri batisimu mu mitegekere ya kayibanda mu butegetsi bwe muri rusange no umuntu utarakoze ingendo nyinshi hanze y'u rwanda zari nkiye harimo nk'izo yakoze mu mwaka na karindwi yagiyemo muri amerika mu kwezi kwa munani muri uwo mwaka na karindwi icyo gihe yakirwa na, na, na perezida lindon b johnson n'urundi rugendo yakoreye mu bibiri gitariki ya cumi n'umunani z'ukwezi kwa nzeri mu mwaka w'igihumbi kimwe na kimwe na mirongo itandatu na karindwi yakirwa n'umwami boduwe mu byo yakoze byose nka perezida si byinshi amateka yasigaranye nk'ubwicanyi yakoreye abatutsi mu gihe cy'ubutegetsi bwe aho batotejwe bikomeye bagahagurutswa mu mashuri bagafungwa bagakubitwa bagahinduka ibicibwa mu gihugu cyabo kandi ari abanyarwanda barufiteho uburenganzira benshi babayeho mu butegetsi bwa perezida kayibanda bishwe nabi kandi kenshi ku buryo nubungubu abakiriya bakubwira ko bari babizi neza ko isaha nisaha bazicwa kuko we no muri za disikuru ze ntiyaburaga kwikoma abatutsi mu buryo bwa arabizi ko perezida kayibanda garigore afite amaraso menshi y'abatutsi baba banakugeza ku basaza ku biganza bye mu gihe cy'iminsi cumi n'ine guhera kuri noheli makumyabiri n'eshanu z'ukwa cumi na kabiri mirongo itandatu na gatatu kugeza nyuma ya y'noheli gatoya hano mu bufundu n'ubunyambere honyine hishwa abantu barenga ibihumbi makumyabiri ni abantu benshi cyane icyo gihe byagizwe mu ruhare n'abategetsi bayoboraga icyo gihe kuko habaye urwitwazo rw'igitero cy'abantu bake bari bavuye i Burundi batera banyuze mu bugesera bahagarikwa vuba n'ingabo z'u rwanda ndetse bafatanyije na polisi abapolisi b'ababirigi hanyuma leta ya kayibanda itegura kwica abatutsi ihereye ku ntara zari zifite benshi ariko cyane cyane izegereye imipaka yewe ni n'imwe mu mpamvu hano gikongoro bahishe ni uko hari hafi ya y'uburundi mu gace k'ubuyenzi cyangwa ngo naho barahishe kuko haganaga ku mipaka ngo bwari uburyo bwo guca intege abandi bashobora gutera baje mu rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatanu kayibanda yatsinze amatora n'ishyaka rye rya mdl parumehutu ndetse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda bigenza atyo mu mitegekere y'iruhande rwe hari juvenali habyarimana kuko yari umusirikare mukuru w'u rwanda rwari rufite perezida kayibanda yamukundaga bidasanzwe kuko yamufataga nka murumunawe kuko rwose ugiye mu myaka yamurushaga imyaka cumi n'itatu uyu rero yari inshuti y'idasanzwe ngo ndetse yamwizeraga bidasanzwe habyarimana na n'akayibanda bari inshuti ku buryo umwana wa gatandatu wawe habyarimana witwaga berita habyarimana yabyawe muri batise na perezida kayibanda noneho umukobwa muto wa Kayibanda wabyarwa muri batise na mushiki wawe habyarimana w’umubikira mu bikira bitaga sel aba bagabo bari inshuti bidasanzwe ndetse ibyo byafashije habyarimana cyane maze mu myaka cumi n'imwe ava ku ipeti rya suriye yari afite icyo gihe yisanga ku ipeti rya generare majoro mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi na gatatu uku kuzamuka mu mapeti mu gihe kingana gutya n'ubundi yabikeshaga ubushuti bwihariye yarifitanye na perezida kayibanda gusa ibintu byageze aho bitangira guhinduka maze uko kayibanda yabaga akora ibintu by'undi nawe yamuciye ruhinga nyuma atangira gupanga kumuhirika ku butegetsi mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi kuzamura kayibanda yatangiye kutizera igisirikare cye atangira guhindagura abasirikare abaha imirimo itandukanye ashaka kugenzura igisirikare ariko yari yaratinze kuko mu gisirikare abantu bavukaga mu majyaruguru bari baramaze kurema sisiteme y'imikorere ubwo ataracyibasha kugenzura nka perezida wa repubulika kandi akaba noneho ubwo yari afite ibibazo no mu ishyaka ry'irya palomehoutouko ataracyumvikana n'abasangirangendo be ba kera ba palomehoutou mukuba kabiri mu mwaka w'igihumbi na mirongo irindwi na gatatu mu rwanda habayeho ibikorwa byo kwibasira abatutsi bari mu mashuri no mu mirimo ya leta bamwe baricwa abandi mu bindi bigo bitandukanye birukanwa na bagenzi babo b'abahoutou ndetse no mu giturage muri perefegitura za kibuye na giteramu abatutsi barishwe abandi bahinduka impunzi kuri za kiliziya ubu bwicanyi n'itotezwa ku batutsi byagarutsweho mu nyandiko zitandukanye nka jenoside y'abanyabwenge ndetse byatumye mu mwaka w'973 mu mateka y'u rwanda ahongera kubaho guhunga maze hahunga benshi rwose bakize amagara yabo ku itariki ya mbere yo kuwa gatanu mirongo irindwi na kabiri Inkota zari muri resitora hakuno uzanganaga ariko nyuma ya mirongo irindwi na kabiri hatangira ibintu by'inama zo muri arboretumu za nijoro muribuka ahantu twanyuraga abantu bajya muri resitora cyangwa muri resitora urenze hariya hari ibigega bya esanse kumanuka ari utuyisikariye ntabwo abantu biba bifite umwe yagurisha agavuka undi agurisha inkomyi yego undi agurisha inkomyi yego nyirango ikintu cyitwa apariteli muri za pariteli bagoraga abanyeshuri bagomba kumenya abanyeshuri bigana b'abatutsi noneho bagakomikana n'abarimu babigisha bakamenya ukuntu abo basigarana mu wa mbere ugeze mu wa kabiri ukuntu bamwirukana muri buri shuri harimo bamaniwe bashobora gusanga muri resitora abantu bose bicaye bakaguhabutsa bakakujyana bakagukoresha ibyo bashaka gukoresha byose ntibikore ko hari nabo bambikaga ubusa bakabakuramo imyenda kayibanda yishimiye itotezwa ry'abatutsi ariko nawe ubwe ntiyarazi ko imyaka yari amaze arenganya nica abatutsi igihe cyari kigeze ngo akebuka mugarura maze simubaze amaraso atariho urubanza ameneye ubusa perezida kayibanda yabwiye abaminisitiri be ko hagomba kubaha amahoro ndetse igihugu cyose kikabimenyeshwa nyamara ubwo hari hashize ukwezi kurenga abatutsi nta mahoro bafite ariko ibyo yakoraga byose igihugu cyari cyamaze kuvukamo akavuyo ubona ibintu bitari ku murongo muri make se wari ukiri kizigenza ngo genzure ibintu kuko yari amaze kunanirwa guhuza inzego za leta n'iza gisivire ndetse n'igisirikare muri make ibintu byari bimaze kudogera icyo gihe abasesenguzi barabibonaga ko perezida kayibanda ari mu minsi ye ya nyuma ndetse bihuha byo guhirikwa kwe ku butegetsi bwa kayibanda bitangira kumvikana kandi bikavugwa ko abasirikare aribo bari kumuhirika ariko witekerezaga ko abandi basirikare batarimo habyarimana aribo bashoboraga kubigerageza none hatangira kubikiza abo barimo nk'akanyarembwe wayoboraga inzego z'iperereza maze amwamburiza inshingano amujyana kuyobora iseminarie yo ku nyundo tariki ya mbere mata umwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi na gatatu perezida kayibanda yatanze amapeti maze ahibete irya generale majele juvenal habyarimana ariko ntiyamenya ko ubwo yari impano y'uko ataraboneka yari amuhaye yo kumuhirika ari generali ndetse uwo munsi kayibanda yanazamuye amapeti ku basirikare benshi bo mu bice by'amajyaruguru bitaga abakiga atekereza ko byaba ari nko kubarushya no kubashukashwa ngo arebe ko yabigarurira ariko byari byamaze kumusiga ndetse amazi yamaze kurenga inkombe tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo irindwi na gatatu mu kwizihiza imyaka cumi n'umwe u rwanda rubonye ubwigenge muri stade ya kigali i nyamirambo ubwo perezida kayibanda yari arimo avuga imbwirwaruhame yaratunguwe maze abona ko ntacyo ashigaje byose byari byamurangiranye mu gitabo sitepudi ni blad andri welis yavuze ko kuri uwo munsi kayibanda yari afite ubwoba n'urwikekwe kuko yasaga n'aho nta n'umwe yizera yari amaze kubibona ko nta na kimwe asigaranye ngo ndetse we yari yasomye no ku gacupa kugira ngo kamutere akanyabugogo ko kubasha kuvuga imbwirwaruhame imbere y'igisirikare kitamwumvaga ngo mu gihe agiye kuvuga imbwirwaruhame ye umwe mu ba minisitiri be wari ushinzwe itangazamakuru yagize ari kiratambuka afata indangururamajwi cyangwa se mikorofone maze mu ruhame ararangurura abwira perezida kayibanda ati turakurambwe igi rugende umunsi w'ibirori wari utangiye nabi kuri kayibanda gregoire ibi bikimara kuvugwa noneho kayibanda hisa tumutwe maze atangira imbwirwaruhame ye mu gisa no kuyoberwa anafite igitutu cyinshi ku rundi ruhande habyarimana juvenal wari wicaye aho ngaho wari minisitiri n'umugaba mukuru w'ingabo icyarimwe yahisemo kwicishikira aratuza koroneli alex kanyarengwe we mu gasuzuguro katavugwe yahise ahaguruke arigendera perezida akiraho imbere y'abaturage ndetse muri ako kanya kayibanda arimo kuvuga mikoro n'indangururamajwi bizamo ibibazo maze sonoriza hasi irahinduka burundu ako kanya kayibanda ahise afatwa bihuza n'agatama yari yasomye ubwo ni yahise avuga ati numvise ko hari abashaka gukora kudeta ati kuki nabicicika mu gihe bivugwa ku mugaragaro arangije ati ngaho noneho nimu ikore iyi niyo yari imbwirwaruhame ya nyuma kuri uyu mugabo perezida kayibanda wari ufite imyaka mirongo ine n'icyenda icyo gihe tariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi na mirongo irindwi na gatatu generale majele juvenali habyarimana igihe ku gisenyi aho yabwiye perezida Kayibanda ko yari agiye mu myiteguro y'ubukwe bwa muramwe Elisa agatwa wari ufite ipoto rya ngo bwari kuzaba mu kwezi kwari gukurikiraho nyamara kuri we ari umwanya mwiza wo kunoza umugambi n'abasirikare bari bafitanye gahunda yo guhirika ubutegetsi ndetse bamwe mu bamubonye ku gisenyi uwo munsi bavuga ko bamubonye kwa zigira nyirazo wari muramuwe baganira banasangira ikirahure cya byeri mu ijoro ry'uwo munsi tariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi nibwo habyarimana yatanze amategeko yo guta muri yombi n’abanyapolitiki bari kumwe nawe ngo muri iryo jororwo kayibanda ingabo zari zimugose yakoze ibishoboka byose birimo no guhamagara ababirigi ngo bamutabare ariko ba na bo bari bamuvanyeho amaboko baramwihorera ngnone habonye birangi yagiye gufatwa ngo yabwiye umugore we mukagatare a n'abari kumwe ko agasanga abana igitarama undi na we yanga kumusiga mubwira ko bari bugumane bose bafatiwe hamwe maze abanyapolitiki bajyanwa muri za gereza zitandukanye zirimo gereza ya gisenyiniya ruhengeri naho kayibanda n'umugore we bajyanwa gufungirwa hitwa rwerere bafungirwa mu nzu yabo bonyine bukeye tariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi na kimwe mirongo irindwi na gatatu amakuru atangiye gucicikana hose ko kayibanda yahiritswe ku butegetsi maze biza kwemezwa na rizi ndetse n'esitereyo hagizwe umuvugizi wo bari bahiritse ubutegetsi aciye kuri radiyo rwanda amenyesha abaturage ko kayibanda atakiri perezida zari zahinduye imirishyo haje undi mutegetsi ari we habyarimana juvenal maze amafoto ya kayibanda amanurwa ahantu hose hamanikwa ya habyarimana kayibanda amaze gufungirwa ahitwa iguhere abana be bagumye ikavumo none ho umugore we viridiye anangwa kumbura abana be ku kigero yumvaga kutababona byara ikibazo gikomeye kuri we ibi bisa n'ibisanzwe ku mubyeyi w'umugore ngo rero umugore we akayibanda yabuze amahoro ashaka kubona abana be mbere ya noheli y'umwaka w'igihumbi na cyenda mirongo irindwi na gatatu arangije yitwikira ijuru rya tariki ya makumyabiri na kabiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo irindwi na gatatu afata urugendo rw'ibirometero mirongo cyenda rwari kumuvanirwa uherereye rukamujyana igitarama agenda anamaguru arikaza gufatwa maze kunanirwa afite ninzara mirongo irindwi na andatu, munga munga kenda kane kayibanda yagaragaye imbere y'urwego rwa gisirikare rwamukatiye igihano cy'urupfu gusa habyarimana ntiyaisasinya ko icyo gihano gishyirwa mu bikorwa gusa aho kayibanda ubuzima bwe bwakomeje kwangirika aho amakuru yavugwaga ko bagaburirwaga uburozi umugore we yaje kuremba burundu maze icyifuzo cye cyo gutaha gishyirwa mu bikorwa maze azanwa muru gw'ikavuma umu bana be ariko azarwaye cyane ndetse ntiyahabwe ubufasha bwo kuvurwa indwara yari afite ibyo ntibyamusize amahoro kuko nyuma y'igihe gito tariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na kane yahise apfa noneho kayibanda azanwa kumushyingura uyu mugore w'umukuru w'igihugu gore fesite redi kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo itandatu na kabiri kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatatu yashyinguwe n'abana be n'umugabo we gusa ashingurwa mu irimbi ry'igitarama ibyo birangiye kayibanda aho umuhungu we w'imfurapiyo kayibandare we wenyine wari wemerewe kumuba iruhande naho abandi bose ntibari bemeruye kumubona kuko n'abakobwa be bagerageje kujya kureba se ubabyara ariko abasirikare bakababuza kujya kumureba ngo aho kayibandare yari yumvaga perezida byarimana atakwemera ko akomeza kubabara yamwizeraga bidasanzwe ngo ndetse na Musenyeri iperode yakomeje kumusaba kenshi ko yahunga ngo undi kuko yizeraga ko habyarimana atamwica endi rwerise mu gitabo cye sitepu dini blari yari ko kayibanda yanandikiye ibara ubumusangirangendo we habyarimana ubwo wari waramaze kuba perezida amusaba ko abantu bo mu muryango we bari bafunzwe bafungurwa anamusaba ko yaca inkoni zamba ntahora umuryango wose ibyaha byakozwe na n'akayibanda gusa kayibanda nk'umubyeyi mu nyungu z'umuryango we noneho yemeraga ibyaha ariko agasaba ko abantu bo mu muryango we badakwiye kuzira ibyo byaha ariko ngo ntacyo habyarimana yamusubije ahubwo habyarimana yatangiye gutekereza kumwica bya nyabyo ariko n'ubwo yashakaga kwica kayibanda wa habyarimana ntibazirikane jean batiste wari warapfuye tariki ya cumi n'icyenda z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatatu ngo yari yarihanangirije umuhungu we kutazica akayibanda ngo aho ntibazirikane yari aryamye mu bitaro yari arwariyemo ikigararembye ubwo umuhungu yari amaze iminsi mike afashe ubutegetsi ngo yatumiye habyarimana amubwira amagambo akomeye yanagarutsweho n'abanditsi batandukanye barimo barahinyura ndetse na andriwelize ngo ntibazirikane yabwiye umuhungu we perezida habyarimana ati “ umwana wanjye nakubujije guhirika ubutegetsi bwa kayibanda uzi neza ko yari nka so ntiwanyumvira, ubu wasuzugura inama zangira urabikora rero ndakwinjiza mugirira imbabazi ntuzamine amaraso ye kuko mu gihe uzagerageza gutwara ubuzima bwo kamwica umuvumu zakubaho amaraso yazagukurikiraho uzajya hose aya magambo habyarimana yabwiwe na sumubyara kuri kayibanda amuburira nayo ntiyayubahirije ahubwo yahaye itegeko rizi wayoboraga inzego ziperereza ngo akore operasiyo yo kwica kayibanda ngo ariko reza inda shebuje ko ataramburira ibiganza kuri kayibanda wari nk'umubyeyi w'igihugu ngo amwice ngo ubwo nibwo iyo miso yahise ihabwa serubuga uyu yari umuyobozi w'ingabo wungirije nawe udatinzeho isaha amategeko saga twa eri wagenzuraga aho kayibanda yari afungiye maze ashyira mu bikorwa icyifuzo cya perezida habyarimana ngo nibwo rero tariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo irindwi na gatandatu igihe hari hashize amezi menshi kayibanda asaba ko yahabwa uburenganzira nibura akabona umuryango we nibwo yabonye ingabo z'umugezi aho mu nzu yari afungiye yigunze maze atungurwa bitangaje no kubwirwa ko ahawe uruhushya rwo gusura umuryango we ndetse agasura n'undi uwo ari wese ashatse ndetse agakora n'ibyo ashatse byose noneho rero uwo munsi wose aherekejwe n'abasirikare yakoze byose ashaka aratembera asura abaturanyi inshuti n'abavandimwe ariko cyane cyane yasuye abana be yakundaga bidasanzwe kandi yari abakumbuye cyane aganira nabo uwo munsi wa tariki cumi n'eshatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka gatandatu wamubereye umunsi w'umunezero kuko ibyo byari ibintu yaherukaga mu myaka itatu ishize mbere y'uko ahirikwa ku butegetsi asubira mu aho afu yari afungiye cumi 12 mu mwaka na gatandatu mu gitondo cya kare ni bwo kaibandagregwar yatangiye gutaka avuga ko aba bari umutima ako kanya umuhungu we babanagauyuaandapi nibwhis asaba abasirikare bari babarinze gushaka umuganga mu masaha ya saa moya za mugitondo muganga yarahageze maze amaze iminota cumi n'ibiri asuzuma umurwayi atangaza ko nta kibazo abonana umurwayi ko wenda bwaba ari ububare busanzwe bwo mu gifu maze bajya kumugurira imiti bisanzwe muri farumasi arayifata ariko kayibanda guhomaho n’ububare bigeze mu masaha kumi za mugitondo tariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa cumi n'abiri muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatandatu kayibanda waririmbwa igihe kinini mu gihugu ndetse agafatwa nk'intwara agasingizwa bigatinda umwuka umushiramo arapfa icyo gihe byatangajwe ko yishwe n'umutima ariko abatangahamwe batandukanye bagaragaza ko yari cyangwa se akaba yarakubiswa akangizwa imbavu ariko byose bikegekwa kuri saga twayiri n'abasirikare bari kumwe nawe ariko benshi bakavuga ko ari uburozi ngo kuko umunsi yahawe wo gusura bitariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na gatandatu wari uwo gusezera isi bwa nyuma akanareba bwa nyuma abana be mbere yo gupfa kabibanda garagari yapfuye atyo ndetse mu gushyingurwa kw’abantu ntibemerewe kumubona nabwo byakozwe mu ibanga nk'uko byagenze ku mugore we maze abasenyeri bane barimo na perode bamusomera misa arangije ashingurwa iruhande rw'umugore we yakunze ubuzima bwe bwose ndetse bakanabana mu byubahiro byose yagezeho nka perezida ariko bakanacana mu mubabaro utavugaho gufungwa nyuma yo guhirikwa ku butegetsi maze ikayibanda ubuzima bwe burangirira aho ngaho aho ni ubuzima bwe akayibanda bwarangiriye maze habyarimana nawe atangira gukomeza ubutegetsi bwe kuko yasaga n'aho umwanzuro w'igihe kirekire yari amaze gupfa bamwe bati kayibanda amaraso y'inzirakarengane z'abatutsi yamenye nawe yaramugarutse ngo ariko ku rundi ruhande perezida Byarimana remana nawe nkuko isi yabimubwiye mbere y'uko apfa ngo amaraso y'umusangirangendo we n'inshuti ya areka y’ibanda ngo ntabwo yigeze ariko akumugendaho ngo rwose bidasanzwe umuvumo wo kwica kayibanda wakomeje kumukurikirana mu myaka yose y'ubutegetsi bwe kugeza apfuye tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane ngo kandi kuba perezida byarimana arasuzugwa inama z'umubyeyi we zo guhirika akayibanda ku butegetsi ndetse no kumwica ngo ni rimwe mu makosa yakoze mu buzima bwe bwose ingingo yagarukaga ku buzima bwihariye bwa perezida kayibanda nawe nyisoreje ahangaha nshimira mu mwese twabaye ahasigaye n'aho uba mu bindi biganiro byacu wabategura icyo kiganiro twabagejejeho n'ibizimana christia naho igihe wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwe rike safari mwakoze cyane imana ibarinde ariko shaka uzahore uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV. isoko y'inkuru zicukunguye zica impuhwa